ntabwo ari ubwa mbere mvuga ikibazo cy'amazi yo kunywa igihe nari nkiri umudepite mu ntara nandikiye guverineri w'intara icyo gihe Charles Kasivita musaba kugira icyo akora kuri icyo kibazo. Murumva mu mujyi wa Butembo ikibazo cyo kubona amazi yo kunywa yari imbogamizi ikomeye, niyo mpamvu twakiriye neza amakuru y'uko hateguwe ihuriro rigamije kuganira kuri iki kibazo. Turashimira turashimira abateguye iri huriro kuko intego yaryo nyamukuru yari ugushakira ibisubizo ibibazo byugarije abaturage mu kubona amazi n'amashanyarazi. Ikindi cyadushimishije nuko iri huriro rititabiriwe gusa n'abayobozi ba leta ahubwo ryitabiriwe n'abakora mu rwego rw'amazi n'amashanyarazi ndetse n'abahagarariye abakoresha izo serivisi. Ibiro by'intego ry'iri huriro n'iry'abitabiriye usanga ryari rikenewe kandi bifite akamaro gakomeye. Ni mpamvu nsaba guverineri w'intara guha amabwiriza umuyobozi w'ibiro bye kugira ngo akurikirane ishyirwa mu bikorwa ry'ibyemezo byifuzo by'abafatiwe muri iri huriro. Uyu munsi rero ndasaba guverineri gukoresha neza ibiro bye kugira ngo bikurikirane ishyirwa mu bikorwa by'ibyemezo byafashwe ndetse natwe abaturage tugomba gushyigikira ibyemezo kugira ibyifuzo byatanzwe n'ibishyirwa mu bikorwa bizafashe cyane abaturage ba Butembo kubona amazi meza n'amashanyarazi. Hateganyijwe kandi gushyirwaho komite ishinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ibyemezo byafashwe. Yego, nyuma y'uko ku munsi w'ejo habaye uruzinduko rwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi rwo gufungura amazi mu bice bitandukanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rero hari n'iyindi nkuru ikomeye iri kugenda igarukaho cyane y'Ubutembo aho ibintu bikomeje gukomera cyane bijyanye n'amazi ndetse n'amashanyarazi akomeje gukomeza agenda abura. Benshi bakavuga bati ese Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwikize kwifite ubukungu kwifite ubushobozi bwo gutunganya ibibazo byose bikaba byajya ku murongo, harabura iki kugira ngo ibintu byose bitungane? Rero tugiye kuvuga ikibazo gikomeye kiri muri iriya ntara ya Butembo muri Kivu y'Amajyaruguru, nyine mu gace ka Butembo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho ari ikibazo gihuriyeho n'abantu benshi, ikibazo cy'umutekano w'amazi ndetse n'amashanyarazi. Ese koko ibibazo by'amazi n'amashanyarazi bifitanye isano n'umutekano? Nizihe ngaruka bifite ku baturage kandi niki abayobozi bakora? Reka ibyo byose tubirebere hamwe ndetse tunabinyuremo rwose gatanu kuri gatanu. Ni nyuma y'uko nyine tumaze kumva umwe mu bayobozi bakomeye wahoze ari guverineri w'intara ndetse wanakoreye muri iyi ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho nawe yavugaga byinshi bitandukanye cyane ko ibingibi byose yagiye abinyuramo. Kandi subscribe, like, share ndetse na comment ubundi tubane muri iyi nkuru gatanu kuri gatanu. Yego, mu minsi ishize habaye forum ikomeye i Butembo. Forum yari igamije gushaka ibisubizo by'ibibazo by'amazi ndetse n'amashanyarazi. Iyi forum yitabiriwe na bamwe mu bayobozi abikorera ndetse n'inzego zitandukanye, barimo na Honorable Promise Matofari Yonama, umwe mu badepite bahagarariye abaturage, aho yagaragaje ko iki kibazo kimaze igihe kirekire kandi cyagiye kigira ingaruka zikomeye mu mibereho y'abaturage. Yanashimangiye ko abaturage ba Butembo badakwiye gukomeza gutegereza amagambo gusa, ahubwo bakeneye ibisubizo bifatika. Rero ni byinshi yagiye yagarukaho. Rero umutekano ese uhurira hehe n'ibibazo by'amashanyarazi ndetse n'amazi meza ahangaha i Butembo? Iyo abaturage badafite amashanyarazi ahagije, ibikorwa byinshi byo mu mwijima biriyongera. Ibi rero ni bituma abajura n'abagizi ba nabi babona uburyo bwo gukora ibyaha. Amazi make cyangwa adahari
atera abaturage kujya kuyashakira kure, akenshi nijoro, bigatuma bagira ibyago byo kugirirwa nabi. Ibikorwa by'ubukungu birahagarara, ubushomeri bukiyongera, bityo bamwe bagahitamo inzira mbi zo kubaho. Ibi byose bikazamuka bigatera ikibazo cy'amazi n'amashanyarazi byihinduka ikibazo gikomeye cy'umutekano. Ibyo rero Matofari yagaragaje, uyu Honorable Promesse Matofari Yonama yashyize ahagaragara ibitekerezo bikomeye. Yavuze ko hakenewe imiyoborere myiza mu nzego zishinzwe amazi n'amashanyarazi. Aho ngaha mu buryo buri indirect aba yemeje yuko ubuyobozi buhari muri iyo departement nyine nta budafitiwe icyizere. Noneho yanasabye ko habaho ubufatanye bukomeye hagati ya leta, abikorera n'abafatanyabikorwa. Tugisubiremo, yasabye ko habaho ubufatanye hagati ya leta, abikorera n'abafatanyabikorwa. Ibi bisigura ko ku mugani w'abavandimwe bisobanura ko hari ukudahuza cyangwa hari ukudakorana neza bijyana n'inzego zisanzwe zikora ibi ngibi. Yanibukije ko abaturage badakeneye amagambo cyane, badakeneye amagambo menshi, ahubwo bakeneye ibikorwa bifatika. Aho yagize ati abaturage ba Butembo bakeneye kubona impinduka zifatika, atari gahunda ziguma mu mpapuro gusa. Ahangaha ubwo uko byumvikana, haba hatunzwe agatoki leta, haba hatunzwe agatoki inzego zitandukanye za guverinoma, arizo zituma hadafatwa ibyemezo bya nyabyo bikemura ibibazo by'abo baturage, bikemura imbogamizi abaturage bahura nabyo zo gutuma batagera ku iterambere bagakwiye kuba bafite. Kuko ingaruka ku buzima bw'aba baturage nyine, iyo amazi atabonekera ku gihe, birumvikana ko indwara zigomba kwiyongera bitewe n'uko isuku iba nkeya. Isuku imaze kugabanuka, ubuzima bw'abaturage bujya mu kaga. Noneho iyo amashanyarazi adahari, ubucuruzi burahagarara, cyangwa bukaba ariko mu buryo butari bwiza, bitewe n'uko hari uburyo kubukora bigabanuka, volume y'ubucuruzi igabanuka, bitewe n'uko abaturage ntago bakora bizeye yuko ya mafaranga yiri wacuruza nimugoroba nataha batari buze kumutega ngo bayamwake, bitewe n'uko ibibazo by'umutekano biba byazamutse cyane. Abaturage iyo bafite ibibazo by'umutekano, abanyeshuri ntibiga neza nijoro, umutekano ugahungabana cyane. Ibi byose bituma iterambere ry'umujyi wa Butembo risubira inyuma. Rero ibisubizo byagaragajwe muri forum iheruka harimo gushyira mu bikorwa gahunda zihamye zo gutanga amazi, kavamo kuvugurura no kongera ubushobozi bw'amashanyarazi, kongera igenzura mu mikorere by'ibigo bishinzwe izi service, no gushyira imbere inyungu z'umuturage aho gushyira imbere inyungu z'abantu ku giti cyabo. Ariko ikibazo gikomeye ni ikihe? Ese bizashyirwa mu bikorwa koko cyangwa bizakomeza bigume mu magambo? Iki kibazo cya Butembo si amazi gusa cyangwa amashanyarazi gusa, ni ikibazo gikomeye gifitanye isano n'umutekano, ubuzima n'iterambere. Abaturage rero barategereje ibisubizo mu gihe cyo kuvuga cyo cyamaze kurenga. Ubu rero ni igihe cyo gukora
mwebwe mubitekerezaho iki se? mubona ba Butembo, abaturage ba Butembo bazabona ibisubizo vuba cyangwa urabyumva ute? urabona ibisubizo bizaboneka cyangwa bizakomeza bigorane? ni kangaho muri comment section, ubundi dukomeze turyoherwe n'impera z'ukwezi ndetse n'intangiriro zitandukanye n'imyiteguro y'intangiriro z'ukwezi kwa munani.